Nongeye kubaha ikaze mwe mwese mukunda amakuru yacu ya buri munsi uko bwije n'uko bukiye tugenda tubagezaho. Reka mbahe ikaze kandi mbasaba gukora subscribe, share ndetse na comment. Nyamagabe umwana muto wari wagiye gusura abaturanyi yaje kuboneka ari mu cyobo cy'amazi, byaje no kumuviramo urupfu. Polisi ikavuga ko hatangiye iperereza. Byabereye mu karere ka Nyamagabe, umurenge wa Kaduha, mu kagari ka Kavumo, umudugudu wa Kabuga. Amazina ye ni Irakoze Mucyo Didier. Ubwo yajyaga ku baturanyi yagiye mu cyobo kirimo amazi, abura umuramira arapfa. Icyo cyobo cyacukuwe ubwo hakurwagamo itaka hubakwa inzu, ariko nticyasibwa. Ababyeyi dusangiye kurera, nuko mukwiye guhita mumenya ko mugomba kwita ku bana banyu muri rusange, kandi ku bantu bakunda gukora kubaka bagasiga ibinogo bicukuye. Mugiye mumenya ko ibyo ngibyo akenshi iyo imvura iguye bishobora kubateza ibyago bitandukanye. Nyuma ariko yo kumva iyi nkuru y'umwana w'Inyamagabe wabuze ubuzima bitewe n'icyondo cyangwa se n'ahantu bacukuye amazi akarekamo cyakuzura umwana akajyamo bikarangira abuze ubuzima, umunyarwanda wo muri Canada witwa Gaye Ntwari Murere Marere amaze iminsi yarabuze. Uyu musore afite imyaka 24 aheruka kuboneka kwa 27 Mata 2024, wamubona yamenyesha nimero yamenyesha hano inzego zimwegera Missing People the Rwandan Canadian Community of Ottawa. Gatine is reaching out with an urgent request for associate assistant. We are seeking our help in search of Gay for Gay Gael Ntwari Marere, a 24 years old man who was at least seen on 27th in April 27th in Gatineau area. We have information you may have seen Gay Gael Ntwari Marere. Please contact the Gatine Police. Ko rero niko byagiye bivugwa, uyu wari wabuze nyuma ariko yo kuvuga iyo nkuru y'umuntu wari wabuze nyuma y'uko Minisitiri w'Urubyiruko n'Iterambere ry'Ubuhanzi Dr. Jean Paul Musena Budara utuma twishima atangaje kwifuza guhura na Nese ndetse na Bikira. Ubu bamaze guhura nk'uko bigaragara mu mafoto, bimeze neza ko ubwo ngubwo buriya hari ibyo baganiriye muri rusange. Uyu musore yitwa Gaye Ntwari ni umunyarwanda ufite imyaka 24 akaba muri Canada. Uyu musore yarabuze nk'uko nari maze kubigarukaho. Amakuru arakomeza avuga ko hari amakuru avuga ko ariko ataremezwa, yavugaga ko yaba yarishwe cyangwa akaba yariyahuye, gusa ntibiremezwa nk'uko iperereza ryari rigize gute ryari rigikomeje muri rusange. Ibyo kandi byavuzwe bivugwa by'uriya musore mu gihe harandi makuru. Abantu 38 nibo bamenyekanye mu gitero cyagabwe i Bujumbura. Umuvugizi wa polisi y'u Burundi na minisiteri y'ubutekano imbere mu gihugu Pierre Nkurikiye yatangaje ko abantu 38 aribo bakomerekeye mu gitero cya grenade, ebyiri cyagabwe muri gare ya Bujumbura. Byabaye ku mugoroba wo kuwa 10 Gicurasi 2024. Grenade ya mbere yatewe ku bagenzi bari batunze umurongo muri iyi gare, indi yatewe hafi y'ikigo cy'abapolisi bashinzwe kurinda inzego z'u Burundi. Perezida w'u Burundi Vlasta Ndayishimiye yihanganishije abakomerekeye muri icyo gitero, ateguza abakigabye ko amaherezo bazafatwa bagezwe mu butabera nk'uko yabitangaje muri rusange. Gusa ariko nyuma y'ibyo bitero byahise batangira gushinja Leta y'u Rwanda kuba biri inyuma y'icyo gitero, ariko Leta y'u Rwanda nayo guverinoma y'u Rwanda yahise inyomoza ibyo birego, iherutse gushinjwa nyine n'u Burundi byo kugira uruhare muri ibitero bya grenade byagabwe mu mujyi wa Bujumbura kuwa 6/10/2024 cyagumishije abantu 38. U Rwanda rwagaragaje ko ntaho bihuriye n'ibyo bitero, ko ahubwo ari amayeri ya guverinoma y'u Burundi yo kuyobya uburari ku bibazo bikomeje biri kubera imbere mu gihugu cyabo. Mu itangazo u Rwanda rwanditse rugeze ngo there is something clearly wrong going on with Burundi for its government to accuse Rwanda for recent grenade explosions in Bujumbura, a situation we have absolutely no connection with and have no reason to be involved in. Burundi has a problem with Rwanda, but we have no problem with Burundi. We call on Burundi to solve its own internal problems and not to associate with
twasuye Rwanda with such despicable morals, bishatse kuvuga ngo rwose ibintu byose biratunganye, Burundi hari situasi iriyo muri kugenda muzanamo, Rwanda ntabwo mwakwiye kurushinja ibyo birego byo guturika kwa grenade Bujumbura, ibyo rwose ni ibyanyu, ntabwo mwakwiye kubidushinja, ntabwo mwakwiye kubidushyiramo kuko nta n'impamvu. Kandi Burundi buvuga ko bufite ikibazo ku Rwanda, ariko u Rwanda nta kibazo dufite Burundi, nta kibazo dufitanye nabwo, niko tubitegereza. Turahamagarira rero Burundi gukemura ibibazo byabwo biri imbere mu gihugu, ntibizanemo u Rwanda muri ayo matiku cyangwa ayo manjwa muri rusange nk'uko bivugwa. Mu gihe kandi perezida ari mu ruzinduko ubu ngubu, yagiriye uruzinduko muri Senegal, aho yagira agiye kugirana ibiganiro n'abayobozi b'iki gihugu mu rwego nyine rw'ubuhahirane no gukomeza umubano hagati y'ibihugu byombi. Ariko yanagiye kandi no kureba umukino wahuje APR BBC cyangwa se Basketball Club, ariko byarangiye atsinzwe gusa ubu ngubu akaba ari muri igihugu cya Guinea Conakry. Nyuma y'ibyo kandi igihugu cy'igihugu cy'ibara rushinzwe imibare mu Rwanda NISR cyatangaje ko muri 2023 abangavu bafite imyaka iri hagati y'icumi na cumi n'icyenda babyaye bagera ku 19,406. Imagine, utekereza ko abantu bari hagati y'imyaka cumi na cumi n'icyenda babyaye, ni ukuvuga ko kuva ku myaka icumi kugeza ku myaka cumi n'icyenda abo bana b'abakobwa b'abangavu benshi muri bo babyaye. Hari uwabyaye afite cumi n'umwe, ufite icumi, uwabyaye afite cumi n'umwe, uwabyaye afite cumi n'ibiri, uwabyaye afite cumi n'itatu, uwabyaye afite cumi n'ine, uwabyaye afite cumi n'itanu, uwabyaye afite cumi n'itandatu, uwabyaye afite cumi n'irindwi, ndetse n'uwabyaye afite cumi n'umunani, yewe n'uwabyaye afite cumi n'icyenda. Ibintu bibabaje cyane kandi binatangaje, kandi ibintu bishoboka ko bamwe mu baba babateye inda ari abantu b'abakuru b'abagabo bakuru, rimwe na rimwe muri bo baba banafite ingo zabo. Ibintu bitangaje kandi binababaje, ye bigomba no gufatirwa umwanzuro kugira ngo ikindi gihe ibintu nk'ibi ntibyongere kuba byabaho. Andi makuru watangaje byari ibyishimo, byari igitangaza kumva ngo umuntu muzima yatewemo impyiko z'ingurube zivuye mu itungo, arakora zirakora zikora neza arongera abaho. Umuntu wa mbere wabanye n'impyiko z'ingurube yamaze kwitaba Imana, nuko nyine byamugendekeye. Amazina ye ni Richard Rick Streiman. Nyuma y'amezi abiri ashyizwemo impyiko y'ingurube yitabye Imana ku myaka 62, Streiman yatangaga icyizere ko impyiko y'ingurube yaba igiye kujya iterwa mu bantu nyuma y'uko abandi bamubanjirije bapfaga mu byumweru gusa. Gusa nawe yahise apfa nyuma y'iki y'amezi abiri muri rusange nk'uko byahise bigaragara. Nawe ntabwo yarambye, ntabwo yabashije kumara igihe kinini, ariko ibyo ari byo byose biragaragaza ko uko umunsi uza undi kaza, bigaragaza icyizere cy'uko abana b'abantu bagenda bakora byinshi bitandukanye, bakora ubuhanga, bakavuga batereka dukore, bishobora kuba byatuma umuntu aramba. Niba umuntu abyize impyiko zitakora neza kandi akaba adafite n'undi muntu wamuha impyiko, ni gute uwo muntu yaramba? Ni gute uwo muntu yabaho atabashije tubashije gukoresha izindi mpyiko z'inyamaswa? Byarabaye, habayeho experiment zitandukanye, babaza gutera ku bantu benshi batandukanye ariko bagahita bapfa. Nta n'icyumweru, nta byumweru bishize gusa yaragerageje kuramba, aho yari amaze igihe kigera ku mezi abiri, ariko nawe birangiye ubuzima bwanze arapfa. Suleiman nawe Imana imuhe iruhuko ridashira. Garutse ku ngingo y'abangavu batega inda, ni ikibazo cyakunze kugarukwaho kuva kera kandi gishyirwamo imbaraga, bibaza bati ni bande batera inda aba bana, ese bazibaterera iki, niki kibibatera? Ni ubukene abana bituma bishora muri ibi bikorwa by'imibonano mpuzabitsina itagejeje igihe, kandi bakanabikora batanikingiye, bigatuma bamwe bibisanga batwaye inda zitateganyijwe ku myaka kandi mito cyane. Ikindi kandi hakibazwa bande babikora, abagabo baba bari aho cyangwa abandi basore baba bafite kwibaza kuki batajya ku bantu bangana bakuru babasha kuba babasha kubagira inshingano nk'iziriya zo kurera, zo kuba babyara abandi.
ikibazo gikomeye cyane, kandi leta igomba guhagurukira igashyiramo imbaraga kugira ngo irebe niba koko iki kintu yagica. Kandi namwe babyeyi, namwe bana, mwirinde ndetse n'uwo mubonye wagize uruhare muri ibyo bikorwa ntimwe kumuhishira ngo mumukingire ikiba, kuko murabizi ko uhishira umurozi akakumaraho imbyaro cyangwa se abana muri rusange, mujye mubatanga kugira ngo babiryozwe. Bityo turebe ko iki kintu twagihashya, kuko uyu mwana byaya kingana kuriya ubuzima bwe buba bwangiritse hakiri kare, hari byinshi aba yibujije mu hazaza. Turabashimiye kandi turabashimiye kuba mubanye natwe muri aka kanya. Mukuru subscribe ndetse na comment. Nyuma y'ayo makuru kandi hari andi makuru tutakwirengagiza kandi aje nonaha. Honorable Barikana Eugene, umudepite mu nteko ishinga amategeko mu Rwanda, yafunzwe azira gutunga intwaro mu buryo butemewe n'amategeko. We akavuga ko yazitunze abana n'abasirikare, nyuma akibagirwa kuzitanga nk'uko byagiye bigaragara. Uyu akaba ariwe mudepite nyine waje gufungwa azira gutunga intwaro muri rusange.